ariko ntibiba uko njye shaka ahubwo bibuka ushaka ni iyo turambuye amaboko bishatse kuvuga ko duha Imana icyubahiro turabizi icyo twita ngo ni holeme cyangwa se kumanika amaboko iyi niyo ku rugamba bibaye ngombwa yuko uhuye n'uwo wahanganaga nawe bikaba ngombwa yuko nubwo mwari muhanganye wowe ubuzi yuko utagifite ububasha cyangwa se imbaraga zo kumunesha ubundi umanika amaboko agahita kureka nago tuvuze ngo duhanganye n'Imana ahubwo kumanika amaboko bishatse kuvuga ngo wowe uri imbere wowe manikiye amaboko ni wowe ushyizwe hejuru hanyuma njyewe nkuriye gucishwa bugufi njyewe nduciye bugufi wowe urushyizwe hejuru bivuze ngo nguhaye icyubahiro Imana ishimwe cyane Mana yacu mana nziza mana ikomeye mana y'urukundo yagora ku ngoma byiringiro zacu turacyagushimira kunesha kwawe turashima ubuntu bwawe n'imbaraga zawe tugushimira urukundo rwawe kuko watanze Yesu ngo tubeho tugushimiye yuko wadukuye kure tutari tukuzi kandi tukunezerewe yuko wongeye kuduha umwanya kugira ngo tuvuge ibyawe tugushimiye yuko nyakubaho utwumvira kuko turagutakambira ukatwumvira kurarikiye muri byose kugira ngo twiyoborere yobore intekerezo zacu kandi ijambo ryawe rituri mu mitima yacu iteka kandi ribe muri gwiriye rifite ubwenge bwose tukunezerewe yuko twumvira kandi yuko ari bikomeye ugatanga umugisha kuri benshi bakunda kwiga no gusobanukirwa kandi ugahaza kwifuza kwacu urakoze nyiringabo tubyambaje Imana twizeye mu izina rya Kristo Yesu amen Nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi b'ikiganiro ukuri kubatura kiri ikiganiro cyacu kandi cyanyu dusangira ibyanditswe byera aho twinjira mu ijambo ry'Imana ducukura tugaragaza amabanga yishwe mu byanditswe aho tugaragara no gukosora kuri benshi batwawe n'inyigisho z'ubuyobe tugambire kugira ngo twubake kandi twubakane muri no rugendo reka ijambo rya Kristo rimwe twerigwiriye uko tubisoma mu rwandiko rw'abakorosayi cyangwa urwandiko rwandikiye abakorosayi Pawulo yandikiye abakorosayi bice bitatu murongo waho 16 hanyuma tumaze igihe twiga ibigendanye no gusenga n'ikigisho tabasha kwiyumvisha cyangwa se hari igihe wahita ubanga ukavuga tuguse byawe bifite umumaro ariko bigufite umumaro kuko ukeneye guhabwa umurongo nge ukwiriye gusenga imisengere yawe ukeneye kandi kuva mu rungabangabo cyangwa se gushidikanya ku misengere ya bamwe ku bandi hanyuma rero kuko twasobanuye gusenga icyo ari cyo tukanasobanura ko gusenga mu maro wabyo cyane cyane ko gusenga ari ubuzima n'ubuzima bwa buri mu Kristo wese wamenye Imana wese akwiriye gusenga nubwo hari n'ibindi bisengwa bitari Imana ariko gusenga n'ubuzima umuntu wese agira ubuzima ahitamo nubwo mbahugurira kugira ngo buri wese ahitemo kumenya gusenga Imana nyamana gusenga Kristo gusenga Imana ishobora byose Imana yaremye ijuru n'isi Imana yaremye umuntu Imana yagambiriye gucungura umuntu kubera kaga yararimo hanyuma rero uyu munsi nabwo kuko ubushize twa twatangiye tuvuga kubigendanye ni nuko umuntu akwiriye gusenga uko akwiriye kwifata nicyo twise umwifato wo gusenga ari cyo gice cya mbere icyo twakize tumaze kubona ibice by'isengesho impamvu tuza mu buryo gutya gake gake nuko ibingibi twiga ni inyigisho bitandukanye no kubwiriza iyo bibaye ngombwa ko tubwiriza turabwiriza byaba ngombwa yuko twigisha nabwo tukigisha mu nyigisho hazamo byinshi hazamo no guhugura n'ibindi byose bishobora kugufasha mu kwiga ijambo ry'Imana hanyuma rero mugubwe neza ni Pascal dushima Imana gishuti yanyu turamenyeranye uyu ni umwanya wanyu kandi wanjye kandi dusangira kandi ni karibu none rero mu mwifato wo gusenga turiga mu iki uyu munsi ubushize twabonye ko gusenga twicaye bishoboka ko Imana irabyemera hanyuma tunabona yuko gusenga tunahagaze nabwo Imana ibyemera twifashishaga Bibiliya aho twabonye ko mu rwandiko nako mu gitabo cya mbere cy'abami 18 ku murongo 22 kuri 22 kugeza kuri 23 twahabonye umwami Salomo yuko yabashije gusenga ahagaze imbere y'Uwiteka kandi biremera birakunda noneho kandi
tukongera kubibona n'abagabo benshi twabonye barenze umwe mu gitabo cya Nehemiya bice 9 ku murongo wa 4 kugeza kuri 5. Naho twabonye yuko ushobora gusenga uhagaze bikemera. Ubwo twabonye bitwa ba Kadimiyeli, tubona ba Buni na ba Sharubiya na ba Kenani. Hari igihe byabaye ngombwa barahaguruka basenga kandi bahagaze. Bivuze iki rero? Bivuze yuko utagombye kugira impaka kuko wabona umuntu ari gusenga kandi ahagaze ari kubwira Uwiteka Imana ye kandi biremera Imana ikatwakira. Unicaye birakunda, tuzabona n'indi mwifato. Uyu mwifato twahereye no mwifato twise mu rurimi rw'Igifaransa mwifato wa position. Ni gute ushobora kuhagara imbere y'Uwiteka Imana yawe? Ikindi twicaye nabyo twarabibonye, tubona yuko byemera. Tunapfukamye kandi tubona yuko Uwiteka Imana arabyemera. Sicyo cyonyine twabonye. Twabonye ko ushobora gusenga urambaraye ku butaka nk'uko umwami Dawidi yabikoze mu gihe yaramaze gupfusha umwana waruvutse bwa mbere, ariko atari we mwana wa mbere yarabyaye, ahubwo ndavuga ku mugore Batisheba wa wundi yaramaze kunyaga mu gihe yaramaze kwicisha Uriya. Imana yabikoze kugira ngo ateze umwana we uburwayi, kuko nawe yagambiriye kumubabaza. Nubwo atamubabaza nk'uko yaramubabaje, nubwo icyaha kitishyurirwa ikindi, ariko mu by'ukuri cyangwa se kitishyuri ikosa ridahanirwa, kuko wababaza umuntu iteka iteka ni urukundo. Imana yacu ni urukundo, Imana yacu igira neza. Hanyuma kubw'icyo ngicyo Dawidi yari yakoze umwana wavutse bwa mbere. Abantu benshi bajya bagira ngo Salomo niwe mwana wavutse bwa mbere kwa Batisheba, cyangwa ukagira ngo niwe mwana wa mbere wa wa Dawidi. Oya, ahubwo azari umwana kuri Batisheba muka Uriya, Uriya mugore nyine, ni ukuvuga ngo Salomo azari umwana wa kabiri. Bivuze iki rero? Nubwo byabaye uko nguko, umwana wa mbere uvuga ngo yaramutwaye, yaramurongora, afata umugore w'abandi, yaramutwara, yicisha umugabo we, arangije babyarana umwana atari Salomo, ahubwo ubanziriza Salomo. Uwo mwana rero ntabwo Uwiteka Imana yashatse kwabaho, mu gihe Dawidi we yashakaga kwabaho. Ariko mu gusenga kwa Dawidi yasenze yikurunga arambarara. Impamvu yabikoze nuko yari azi ko biremerwa, kuko Dawidi nawe dukwiriye kumwigiraho, tutamwigiyeho ibibi byiwe ahubwo tukamwigiraho ibyiza byiwe. Ahangaha rero turiga mu iki? Gusenga urambaraye, gusenga uryamye si uko bitemera, si uko bidakunda, icyo kirashoboka kandi Uwiteka Imana arabyemera. Ndetse si n'urwo rugero gusa twabonye n'urundi rugero yuko na Yesu nawe yasenze arambaraye akumbagara. Ni ukuvuga ngo igihe Bibiliya itubwira ngo yigira imbereho gato, ubwo mvuze igihe yari ari kumwe n'abigishwa, igihe yari ari kumwe n'intumwa, akavuga ngo akazigarukaho kabiri ngo ni Petero, Yakobo na Yohana, ariko ntimubashije nibura kubana nanjye nibura n'isaha imwe. Ni igihe ari kwitegura iby'imibabaro yiwe kugira ngo abashe kuducungura. Havutse igihe, habayeho igihe Kristo byamukomereye, aribwo yatuye mu kanwa ke avuga amagambo akomeye, aravuga ngo Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge. Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge. Niba bishoboka iki gikombe kindenge. Narisubiramo kuko ryari ijambo rikomeye. Nawe yabikoze inshuro zigera kuri ebyiri, ariko kuri inshuro ya gatatu aravuga ngo ariko ntibibe uko njye shaka, ahubwo bibe uko ushaka. Ni ijambo ry'Imana dusoma mu butumwa ukubwanditswe na Matayo, ubutumwa bwiza ubwanditswe na Matayo ibice bya 26 ku murongo wa 39, ariko hari n'ahandi. Aho niho nkuhise nkubanjije kwikubitira kugira ngo ubashe kubibona. Noneho ariko benshi bazi ko hari yasenze apfukamye, cyangwa se ko yari ari kugenda, cyangwa se yasenze akumbagara. Bibiliya zimwe zirabigaragaza ivuga ngo ni mu karima kagetse mana, abandi bakandi baranditse ngo ni mu gashyamba, abandi baranditse ngo ku musozi. Ariko icyo tushaka turukureba umwifato w'ibisenga niki dukwiriye gukuramo. Yesu nawe yigeze asenga arambaraye akumbagara bikomeye. Noneho ndi mwifato twabonye mu buryo bwa position, ni igihe ushobora gusenga urambuye amaboko. Hari ibyo nakwita nka confusion cyangwa se bamwe bakunze kwitiranya ngo ese mu by'ukuri ngo gusenga ngo turambuye amaboko ngo nibyo,
Mwabandi ngo ese guhimana icyubahiro ngo nokurambura amaboko. No kutayarambura siko guhimana icyubahiro. Guhimana icyubahiro hari cyo bishatse kuvuga. Ariko no kurambura amaboko mu buryo bwo gusenga hari cyo bivuze. Narababwiye nabwiye nti iyo turambuye amaboko bishatse kuvuga ko duha Imana icyubahiro, turabizi icyo twita ngo ni holeme cyangwa se kumanika amaboko. Iyi niyo ku rugamba bibaye ngombwa yuko uhuye n'uwo wahanganaga nawe. Bikaba ngombwa yuko nubwo mwari muhanganye wowe uzi yuko utagifite ububasha cyangwa se imbaraga zo kumunesha, ubundi umanika amaboko agahita kureka. Ntabwo tuvuze ngo duhanganye n'Imana, ahubwo kumanika amaboko bishatse kuvuga ngo wowe uri imbere, wowe manikiye amaboko, ni wowe ushyizwe hejuru, hanyuma njyewe nkuriye gucishwa bugufi, njyewe nduciye bugufi, wowe urushyizwe hejuru. Bivuze ngo nguhaye icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ibyo ngibyo tubikura he? Bibiliya hari ukuntu yagiye ibivuga. Narababwiye ni ijambo ry'Imana yatubwira mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo, aramubwira ngo mu bice bya bibiri ku murongo w'umunani yaramubwiye ngo ndashaka ko abagabo basenga bameze bate. Ubwo ndakuretse kugira ngo uhite usoma ahantu urwa mbere rwa Timoteyo ibice byaho bibiri ku murongo w'umunani, yabwiye ndashaka ko abagabo basenga barambuye amaboko ariko ngo basenge hose. Reka tuwasome urwandiko rwa Timoteyo cyangwa se Paulo yandikiye Timoteyo rwa mbere, hanyuma igice cyaho cya kabiri, dusome umurongo wa 8 twumve ko atubwiye. Nubwo nigeze nanabawe babwira kandi twa turi mu kiganiro nk'iki ngiki ngo nuko ndashaka ko abagabo basenga hose barambuye amaboko yera. Ati kuvuga ngo babanze biboneze, hanyuma nibarangiza kuba biboneje bitunganyije, hanyuma basenge barambuye amaboko yera. Azaba amaboko yera ari uko banyije kugira gute kuba biboneje bitunganyije. Ngo badafite umujinya kubera ko abagabo bakunze kugira imijinya. Ngo kandi batagira impaka kubera ko impaka zikunze kurangwa n'abagabo. Niko Paulo yahuguye abwira Timoteyo. Kuko yaramaze kugira gute, yaramaze kubona yuko hari bitagenda, yaramaze kubona yuko abagabo hari uburyo babikora ariko batabanje guca bugufi. Ikindi kuko abagabo bakunze kwihagararaho mu cyubahiro cyabo, ati ndashaka ko basenga barambuye amaboko, basenge hose kandi barambuye amaboko yera. Mana ishimwe cyane. Ngo birinde ikintu cyitwa umujinya. Ikindi uretse umujinya ngo birinde n'impaka. Icyo gihe Uwiteka Imana azururuka abane nabo kandi azabareba amasomeza. Imana ishimwe cyane. Tugeze ku mwifato wa kabiri. Uyu mwifato duhagaze, twicaye, dupfukamye, turyamye cyangwa se turambaraye cyangwa se turambuye amaboko, ni umwifato mu buryo bwa pozisiyo cyangwa se mu buryo njye nakureba cyangwa njye wowe wandeba, wabasha kuvuga turiya muntu ari gusenga ameze kuriya. Mana ishimwe cyane. Izi ni inyigisho dukwiriye guha agaciro tugatumenya kwirinda ibintu byitwa impaka. Kuko hari igihe bamwe, hari igihe tuba turi no mu materaniro, wenda ari n'umuyobozi akavuga ati rero noneho tugiye gusenga duhagaze, titweze duhaguruke, ugasanga bamwe baricaye. Nyamara kandi hari igihe ashobora kwicara agasenga yicaye kuko afite intege nke. Ariko ubundi iyo turi mu materaniro twagombye kubahiriza iki? Gahunda y'umuyobozi. Kimwe nuko hari ushobora kumva ikiramufasha bitewe n'uko umubiri w'uko ari kumva ameze, ikiramufasha ari ukwenda mu gihe cyangwa se bikewe n'uko amarangamutima ari kumupusa, ari kumusunika kwegera Imana. Bavuga ati duhagarare, wakumva ukabona ateye intambwe avuye aho yari agiye nko ku ruhande, iyi neza neza yegamiye nk'urukuta, arumva ari bwo buzi ariyo pozisiyo agomba guhagararamo. Buriya ntukabirebeho cyane, ntunakabyiteho, wowe haguruka mu mwuka wo gusenga mu gihe cyo gusenga. Kuko nakubwiye ngo gusenga ni iki? Gusenga ni ubuzima. Imana ishimwe cyane. Noneho rero tugeze mu mwifato wa kabiri, ari wo mwifato wo gusenga igice cya kabiri. Ariko mu buryo ngewe ntabasha kukureba ngo mbirebere inyuma, ni umwifato nakubwiye ngo icya mbere tukwiriye kugira ni umwifato twita kuba ufite kwizera. Uramutse usenze udafite kwizera yuko ibyo uri gusengera bikwiriye gukoreka cyangwa se bigatungana. Ikindi kwizera uwubwira, ntabwo isengesho ryawe rishobora kuzagira icyo rirema. Bibiliya iratubwira ko kwizera nabwo kurema. Ntabwo isengesho rya mu gihe habuze kwizera kizagira ko bikunda, ntabwo bizakunda.
uzameze nk'umwana nyirutazi uzarimo ariko niba ufite kwizera yuko ibiri kubwira ari Imana yumva akaba ari Imana ishobora byose akaba ari Imana izi byose Imana itagira ikihishwa icyo gihe gusenga kwawe kurumva kuko Imana irakureba ikareba mu mutima niba ibyo uri gusunika niba uyizeye ko yabishobora hari gihe rero anga twarababwiye ngo twitonde hari nige tujya tubana n'abantu mu materaniro cyangwa se mu masengesho atandukanye ugasanga umuntu warizamuye ariko kuva ntago ari rizima ngo mana bavuze kugira neza ngo bavuze kukiza ngo mana bavuze yuko utabara bavuze kukiza indwara ngo mana bavuze kuzura bapfu oya ntago ari bavuze ahubwo mu gihe dufite kwizera twebwe duhera ku mirimo uwiteka Imana yadukoreye bityo tukazamura kwizera kwacu hanyuma kukagera imbere y'Imana kudafite ikizinga iyo dufite kwizera guhamye turasenga bikemera Yakobo ubwo ni urwandiko yanditse igice cya mbere n'umurongo waho wa gatandatu ubushize twarahize ariko ntitwahinjiramo neza cyane urwandiko rwa Yakobo cyane cyane ko uyu Yakobo ni nawe ugaragara wagiye utomora cyangwa se bavuze icyo bita kwizera mu buryo butomoye kandi uyu Yakobo twibuka ko yari umuvandimwe wa Kristo narababwiye itondo menye ko uyu Yakobo ntabwo mbere yari afite kwizera guhamye akibana na grand frère wiwe cyangwa akibana na Yesu bavindimwe kuko yari afite Yesu tuzi ko yari afite abavandimwe bagera kuri bane tubisoma mu cyane cyane aho urahita ubasoma ubisoma abavandimwe ba Kristo ndetse n'abashikibe ubu ndavuga kwa Maria na Yosefu nubwo Yesu yari yaravutse mu buryo bwa special cyangwa se mu buryo budasanzwe mu buryo bwa mwuka ariko abandi bakavuka mu buryo bw'umubiri ariko ikintu gitangaje kuko Bibiliya yaravuga ngo umwuka werazakuzaho usome mu butumwa bw'umwanditswe na Luka ariko igitangaje Yakobo uyu nguyu yarwengereka mugarukeho ntabwo akibana na Kristo bakurana yarahagaze n'ubushakashatsi tugenda dukora ntabwo yarahagaze ari umwizera mu buryo buhamye ariko akimara kubona imimubayeho yarakuze akabona baramugambaniye abona baramwisha abona yabaye banje kumwigisha mu myaka itatu abona baramugambaniye babona baramwishe babona noneho ibyo yavuga yuko azazuka abonana nazutse Yakobo yahise yemera agira ikintu kitwa kwizera mu mutima we avuga ati noneho reka dusome mu gice cyawe cya mbere ku murongo waho wa kabiri uko yavuze haranditse ngo igice cya mbere nako ku murongo wa gatandatu ngo ariko rero nuko nashaka kugira ngo ubyize uhere ku murongo wa mbere usoma ariko kuri gatandatu handitse ngo ariko rero cyangwa duhere kuri gatanu kuri gatanu handitse ngo ndi ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuze ubwenge busabe Imana iha abantu bose itimana itishama kandi azabuhabwa gatandatu haranditse ngo ariko rero asabe yizeye ari ntacyo ashidikanya kuko ushidikanya ameze nk'umuraba wo mu nyanja ujyanwa n'umuyaga ushushubikanywa Imana ishimwe umvishe kwizera icyari umuntu ufite gushidikanya ameze nk'umuraba wo mu nyanja ujyanwa n'umuyaga ushushubikanywa uwo nguwo agereranywa n'umuyaba niko yamugereranyije ngo niba hariho umuntu muri mwe waba ubuze ubwenge nabusabe ariko Imana iha abantu bose itimana itishama kandi azabuhabwa Imana ishimwe cyane kwari kugira ngo uwumve ngo niba usenga gira kwizera kandi ushyiremo imbaraga mu kwizera kwawe kwibyo gusaba Imana ibishoboye cyane cyane yuko turi kwiga ibice bigize isengesho ahangaha kano gace ureba hajemo kwizera ni agace kaza muri cya gice twarangije cyo cya gatanu kitwa rokete cyangwa se kuvuga cyangwa se kugaragaza cyangwa gutomora mu kanwa noneho bya byifuzo byawe biba bigezweho niko gace gaheruka niko gace ka gatanu noneho rero niba uri ahanga ukavuga uti ngeze mu gihe ngiye kubwira Uwiteka Imana icyambere urumva wamaze kwishima wamaze kwiramya wamaze kuyihimbaza ariko gace ka mbere icyaka twarabonye yuko ka gace ka mbere igomba kwiramya kanayihimbaza ariko hagacomekwamo kandi gace kaza kavuga iki kaza kagaragaza kuvuga imirimo y'Uwiteka Imana uhereye ku yawe yagukoreye ureba ifatika y'intoki hanyuma ninogeza hanyuma ukongera ugashyiramo n'ikindi yuko Uwiteka Imana yatanze Yesu ari cyo gikorwa nyamukuru duha agaciro
kuba yaremeye kumanuka ari imana akabasha kuza gucungura umuntu iyo usenga buryo ubishyiramo biba byiza cyane ni impuguro naguhaga haza kuza cya gice twita kwihana kwihana kikaza kuza ariko kandi twongeye gushyiramo na kandi gace twita intercession bivuze ngo na gace kazamo kakazamo hagati kuvuga ngo niba uri gusenga uri gusaba wikwibandaho wowe wenyine wikwikubaho wenyine uvuga ngo wizana ibyifuzo byawe wenyine gusa wisenga umutima wawe uri kureba kuri wowe wenyine cyangwa icyo twita egoism kwikunda oya ahubwo senga ku buryo wibukana bagenzi bawe harabuzi hari nabutazi sengere n'igihugu rega n'itorero byose birakenewe ibyo ngibyo isengesho ryawe rizamuka neza hanyuma hanga hanyuma niho tuza mu ki mu gusenga ka gace ka gatanu kaza muri mu byiki muri bya byifuzo wazanye hashobora kuzamo nibibazo rega hashobora kuzamo intekerezo zawe kugira ngo witeke imana aziyungurure mana ishimwe cyane noneho rero mu mwifato wo gusenga kambere twahereho niki nuko kureye gusenga ufite kwizera mana ishimwe cyane irinde gushidikanya nicyo tugitsindagira mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 21 ku murongo 21 reka tuhasome Matayo igice cya 21 ku murongo nanone 21 duse nabihuta handitse ngo Yesu arabasubiza ati ndababwira kuri yuko mufite kwizera mudashidikanya mutakora nk'iby'umutini gusa ahubwo mwabwira n'uyu musozi muti shingu kutabwe mu nyanja byabaho Yesu abyivugiye yari ari kugendanya n'intumwa ze bagera hari umutini hanyuma ngo awushakaho imbuto asanga ntaziriho kandi yarashonje hanyuma icyo gihe asanze ntaziriho ngo arawuvuma amaze kuvuma izo n'inkuru abantu benshi bazi ngo hita wuma kokanya nyuma yo kuma nibwo intumwa zavuga ati ibi ni ibiki bibaye ngo se ngo uhise ko wuma koko kuvuga ngo barabyibajije Yesu nibwo rero yababwiye ati rera basubiza ati ndababwira kuri yuko ngo mufite kwizera ijambo rita kwizera ijambo rikomeye mufite kwizera mudashidikanya ngo mutakora nk'iby'umutini gusa ahubwo mwabwira n'uyu musozi muti shingu kutabwe mu nyanja byabaho kandi tujya tubwira abantu tukababwira tuti uretse Yesu kuba yaratanze urugero nk'uru nguru buri gihe iyo ugiye imbere y'Uwiteka Imana mu buryo bwo gusenga burya ufite umusozi ukuri imbere iyo usenze ufite kwizera kandi ukemera yuko uratabwa mu nyanja cyangwa se urajya kure kandeke gukoresha uko Yesu yakoresheje urajya kure nuvuga ngo urakurwaho ibyo ngibyo mu gihe ufite kwizera birakunda hari igihe usanga ari dene ryari kugeze kure hari igihe usanga ari ikibazo cy'uburwayi bwari bukuzigirije hari igihe usanga yari umugabo yarakunaniye cyangwa yari umugore yarakunaniye hari igihe usanga ari business yawe irimo ibitagenda birenze uko imbaraga zawe zabyumva ariko wasenga uvuga ati senze hakazamo no gutegeka icyo kintu usanga cyakunze mu buryo arufite kwizera uvuga ati ndi kubwira imana ibishoboye mana ishimwe cyane kwizera reka tukureka uze gusoma nanone muri Mariko igice cya 11 ku murongo wa 24 ubutumwa bwiza kubwanditswe na Mariko igice cya 21 nanone nako igice cya 11 Mariko igice cya 11 numurongo waho wa 24 haratubwira ngo iki hatubwira ngo nicyo gitumye mbabwira nti ibyo musaba byose mubishyizeho umutima mwize yuko mubihawe kandi muzabibona nicyo gitumye mbabwira nti tushaka kwinjira mu ijambo ko Yesu yagiye avuga ibintu nicyo gitumye mbabwira nti ibyo musaba byose mubishyizeho umutima mwizeye umva ko agomba kuba mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona ni mpamvu kwizera ni ijambo rikomeye hari igihe nigeze mfata umwanya wo kurisesengura no kuryigisha mu buryo bukwiriye ndibwiriza abantu ngigisha ngo nibundi kwizera ubyumva ko ari iki kwizera ni igiki kwizera ni iki ubyumva gute nababwira ni kwizera bigira intambwe icyambere nuko hari uburyo twizeye kera hari ukuntu twizeye twinjira muri uru rugendo bivuze iki habanzi intambwe cyangwa se aka etape twita kumva
habanza icyo twita kumva hanyuma kumva kukaza kugira gute kushyira mu cyo twita kumvira kuko kumva kuzanwa n'ijambo habanza kumva ijambo hanyuma ukaryumva amara kuryumva kaza urira kumvira kumvira n'ugushyira mu bikorwa ikijambo rigusaba no wamara gushyira mu bikorwa ikijambo rigusaba niho kwizera kuba gutangiye no hari n'icyo twita umubatizo ubwo nivuze ngo umuntu intambwe twagiye ducamo icyo twita umubatizo niko kaza nyuma kakabandwa noneho ngiye gushyira cyangwa ngiye guhamya ibyo namaze kwizera yuko ngomba kuzabikora ni nka kashe ni nka signature ni nko kugira gute kurahira ati noneho kuko namaze kugira gute kumva nakurikiza narangiza kumva kugeza kumvira noneho ikindi cyari kimaze kuremeka kikama nyuma yo kumvira ari kwizera ngiye kugira gute guhamya ukagira icyo bita umubatizo mane shimwe cyane noneho rero nyuma yo kugira gute yo gukora ibyo reka dusome iryo jambo tuvuze kuko arushobora kugira ngo ntagari bibiliya turimo urwandiko Paulo yandikiye abaroma ibice byaho katurebe ibice byaho numva ari 10 kuri 17 murongo wa 17 reka tubasome twumve ko batubwiye haranditse ngo dore kwizera guheshwa no kumva dore kwizera guheshwa no kumva kuzanwa n'ijambo rya Kristo nuko ibintu bikurikirana habanza kumva hanyuma hagakurikira kumvira niko kugushyira mu ka etape cyangwa mu gace kitwa kwizera anishimwe cyane hanyuma tubashimire yuko mukomeje kubana natwe izi ni inyigisho kandi mbabwiriza nkabwirane wagombye kujya uzitaho kuko hari igihe ubuze ngo ibintu wenda uririshe muri byo cyangwa surakize kuri byo cyangwa urakungahe kuri byo ariko hari ibyo ugikeneye kumenya noneho aka kabiri nyuma muri wa mwifato cyangwa se mwifato wa kabiri muri wa mwifato ukurikiyeho nuko ukwiriye kugaragara uciye bugufi mu byukuri hari igihe uvuga amagambo yawe umuntu akumva ko udafite guca bugufi muri wowe ariko iyo dusenga dukwiriye guca bugufi cyane ndetse icyo twita simplicité cyangwa se imirite yo ni uguca bugufi ariko simplicité haza mu cyo twita kwiyoroshya iyoroshye kuko uwubwira wari hejuru yawe ararenze n'uwicyubahiro n'uwo gucirirwa bugufi n'uwo gupfukamirwa niyo mpamvu haza mu cyo bita guca bugufi kandi Imana yarirahirira avuga ngo icyubahiro cyanjye sinzagihundi sinzi impamvu rimwe na rimwe tujya tubona abantu bishyira hejuru mu buryo bw'imisengere cyangwa se yaba afite agatitire ayobora ahagarariye ahagazemo ugasanga arashaka kumva yuko ari ikintu kiremereye cyane oya Imana niyiri hejuru mu buryo bwo gusenga kwacu dukeneye kugira gute dukeneye kugaragara nk'abantu baciye bugufi sinzi niba buri wese ashobora kuza kucyumva dukwiriye kugaragara nk'abantu bagire baciye bugufi cyo twita imirite kuba hambo bamwe niko tubyita mu cyongereza kuba hambo ukabuciye bugufi Bibiliya ntacyo yasize Luka yarabyandi tubibona mu bice byaho 18 ubutumwa bw'ubwanjye na Luka dusoma ko yanditse mu gice cy'9 kugeza kuri 14 nubwo wabasha gusoma umugani ni umugani w'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro handitse ngo uyu mugani yawuciriye abiringiye ubwabo ko bakiranuka bagahinyura abandi bose yaravuze ngo abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga umwe yari umufarisayo undi ari umukoresha w'ikoro umufarisayo arahagarara asengera mu mutima we ati mana ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi babanyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi cyangwa ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro umva ukuntu yasenze mu minsi irindwi hose niyiriza ubusa kabiri ntanga kimwe mu icumi mu byo mwungutse byose naho uwo mukoresha w'ikoro ahagarara kure ntiyahangara no kubura amaso ngo arebe mu ijuru ahubwo yikubita mu gituza ati mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha ndababwira yuko na magambo Yesu yivugiye ndababwira yuko uwo muntu yamanutse agiwe ariwe utsindishirijwe kuruta wa wundi kuko
wishyira hejuru azacishwa bugufi ariko wicisha bugufi azashyirwa hejuru. Imana ishimwe cyane ni ijambo ry'Imana. Hari ijambo dusoma tukumva tukwiriye kwitonda no kuryanariza. Dufite ingero nyinshi z'abantu batajya bamenya guhagarara mu cyiciro nk'ikingiki. Cyane cyane niba azwi yuko ari runaka. Ni ukuvuga ngo arazwi yamaze kuba kimenya bose, yamaze kuba umusitari mu bintu by'Imana, niyo bavuze ngo baramuhamagaje gusengera umuntu azayumva yuko ari umuntu uremereye, ntabwo ari byo. Niba ari gusengera umurwayi akaza yumva yuko aremereye, yumva yuko natahaba umurwayi atazakira, ntabwo ari byo. Niba ari n'umuhanuzi, ibyo nabyo twarabibonye yuko hari umuhanuzi uba wumva yuko ari ugomba guhanura ahantu wenyine, tukibaza ubundi guhanura bituruka he, ntabwo ari byo. Ni inyigisho turimo, ikiganiro cyitwa kuri kubatura. Ukeneye kubatuka. Niba ibunaka hari ikibazo, hari amakimbirane, hari abadayimoni, hari abazimu, noneho yego tubyemere kunda ku kintu navuze kandi nashobora kugira kureka. Ijambo rivuga ngo guca bugufi no mu gusenga kwacu birakenewe yuko tugaragara ari kwebwe duciye bugufi Imana igashyirwa hejuru. Urugero tubonye ni ry'umukoresha w'ikoro uko yabyitwayemo. Umukoresha w'ikoro habanje umufarisayo, yarabanje arigamba avuga ukuntu ateye, avuga ukuntu akwiriye kugaragara imbere y'Imana. Ngo ndagushimiye yuko ntameze nka babandi, hari n'abandi bajya basenga gutyo, ndagushimiye ko ntameze nka babandi. Hanyuma wari umwifato wa kabiri mu buryo butagaragarira buri muntu wese uko yabireba, kuko njyewe n'ikiba nciye bugufi inshuro nyinshi ntabwo wanabimenya. Kimwe ushobora kunyumva kuri radio mvuga ntabwo wamenya niba ndi umuntu uciye bugufi, ariko mu gusenga twagombye kugira icyo bita guca bugufi. Na Yesu nawe hari aho yabivuze ku mu butumwa bwiza bwanditswe, naho nahangana Yesu wabivugaga, ariko nahano yongeye kubivuga nanone muri Matayo. Ibice byaho bitandatu, ibice bitandatu ubutumwa bw'Ijwi na Matayo gatandatu atwahera kuri gatanu, hari amagambo meza atubwira ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya. Yesu yaravuze ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira kugira ngo abantu babarebe ngo babwire ukuri, ngo ndababwiza ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Kuri gatandatu handitse ngo wehoho nusenga ujye winjira mu nzu ubanze ukingurugi uhere kusenge so mwihereranye, nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Imana ishimwe cyane. Hari abantu bakunze kugaragaza mu mayira ko ari bamurokore, hari abakunze kugaragaza yuko ari bazi gusenga, hari abakunze Imana iri kukuyobora ngo sengera aha ngaha uzahasengera, ariko ikintu cyitwa kwishyira hejuru tugarukira aha ngaha. Reka mbashimire kandi mbakunda cyane. Ni ikiganiro kuri kubatura mukigezweho nanjye Pascal Dushimimana, ndi inshuti yanyu, muri inshuti zanjye. Arabajya batwandikira, arabajya baduhamagara, kandi iyo twandikiye ukanaduhamagara birakunda, tubasha kugusobanurira ndetse tukabasha gusangira ijambo ry'Imana. Wahamagara kuri 0782 86 81 50 0782 86 81 50. Yesu akomeze kuduhana umugisha naho utatugarutse. Amen. Twongeye kugushimira Mana yacu, Mana nziza, Imana y'urukundo, Imana ikomeye, nyir'icyubahiro. Turakunezerewe kuko utwitaho, tugushimiye imbabazi zawe, urukundo rwawe, kuko watanze Kristo tubaho. Twaracunguwe, turabohoka, kandi nyakubahwa twarabatuwe. Wadukuye mu miryango itari kuzi, wadukuye mu icuraburindi, kandi utwereka umucyo witangaza. Abahisemo umucyo turagushimiye. Nyiringabo Mana y'amahoro, uyu mwanya twongeye guca bugufi kugira ngo tuyoborere intekerezo. Iri ni ijambo ryawe rituruta, reka rikwire muri twese, kandi rituri mu mitima yacu, ritubere umucyo tumurikira iteka kugira ngo tubashe kunesha. Icyuro cyo kituganze rero, kuko witeka uri umufasha wa twese, nk'uko usanga utugirira. Uyu mwanya wowe w'agaciro mu maso yawe no mu maso y'abantu. Izina rya Yesu rihimbarwe muri byose. Tujyambaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Turagarutse kandi mbasuhuza inshuti zacu mukunda ikiganiro kuri kubatura.
ubwo twinjira mu ijambo ry'Imana dusesengura ibyanditswe byera ubwo tuza kugira ngo buri wese abashe gukura twagiye tuvuga byinshi twagiye twigisha twagiye tugaragara ku maradiyo atandukanye tugaragara ku mateleviziyo atandukanye tugaragara twandika ubukuvango twakuriye kuri za media cyane no musengero zitandukanye twagiye tugaragara tugaragaza ikiganiro kuri kubatura aho gishobora kugukura naho cyakugeza tumaze igihe kandi twiga ibigendanye no gusenga niwo mutwe dufite muri iyi minsi kugira ngo buri wese abashe kumva niba hari ibyo yicaga abikosore harimo impuguro nyinshi harimo ndetse n'inyigisho nyinshi ko twimbika twinjira mu byanditswe byera kuko bibiliya niyo tuyobora kandi abayoborwa n'ijambo ry'Imana nyine nibo bana b'Imana tuninginga cyane ngo buri wese haranire ko ijambo ry'Imana riba muri we ribwiriye rifite ubwenge bwose magambo Paulo yandikiye abakorosayi bice bitatu ku murongo wa 16 na magambo yo kubahwa Imana ishimwe cyane noneho ubushize twabonye imyifato yo gusenga mu buryo bwa pozisiyo yo twarawurangije ariko twatangiye n'umwifato wo gusenga mu buryo nge ntabasha kukureba bona gace ka kabiri turiga tubona yuko ugomba gusenga ufite kwizera udafite gushidikanya noneho si icyo cyonyine twabonye tubona yuko hakwiriye no kubaho guca bugufi kwicisha bugufi imbere y'ugusenga hanyuma twonye kugaruka ku kandi gace Yakobo yavuzeho cyane mu bice bine ku murongo wa gatatu cyangwa wahera ku murongo wa mbere urwandiko rwa Yakobo igice cya kane igice cyaho cya kane wahera ku murongo wa mbere nibyo byiza ariko cyane turibanda kuri gatatu verse ya gatatu cyangwa se umurongo wa gatatu aranditse ngo mbese muri mwe intambara zivahe n'intonganya zivahe ikibazo nibiva ku byo mwishimira bibi birwanira mu bugingo bwanyu mu ngingo zanyu murararikira ariko ntacyo mubona murica kandi mugira ishyari ariko ntimushobora kunguka muratabara mukarwana nyamara ntimuhabwa kuko mudasaba ku murongo wa gatatu niwanditse ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi n'uyu murongo wa gatatu nashaka kugira ngo twinjiremo cyane handitse ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi ni ijambo ry'Imana ndagira ngo mbabwire ko abantu benshi ntago bazi gusenga abantu benshi basengera muri kamere abantu benshi basenga biyibandaho ubwabo bonyine abantu benshi basenga bikunda abantu benshi basenga n'ibyaha abantu benshi gusenga nabwo bazi gusenga majorite basenga mu buryo budakwiriye majorite basenga abantu benshi basenga ariko nabo utamubaza ibyo ari gusengera niba ari we mbega ntabwo ashobora gusobanura ibyo ari gusengera ijambo ry'Imana ritubwiye ngo murasenga ntimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi narababwiye turi mu bice bigize isengesho bitumye nkagarukaho ndababwira nti niba ufatiye ubutayo ukagenda wagera mu mpinga cyangwa se mvuge mu mubande w'umusozi ugafata ikibuye kiruta imbaraga zawe ngo urakizamuye ugiye kugihirika ku musozi ngo ugiye guhirika mugenzi wawe muturanye ngo yarakuzigirije ngo numurozi cyangwa se ngo arakwanga cyangwa se ngo numwicanyi cyangwa se ngo numugome ngo ugiye kumuhirika wagera ku musozi ukagihirika noneho ngo ukabwira Imana ngo mana ngo uko mpiritsiriwe ngo niko mpiritse runaka duturanye ibyo ni ibintu bibaho abandi bakajya guhambira ibiti ngo ndamuhambiriye mu izina rya Yesu Kristo oya oya no ikindi uretse icyo twavuzeho tukanagitungwa ufite gusenga kubi ukagira ngo wumviswe warangiza urumva iyo mvune wavunitse wenda wanirije n'ubusa ese uwo mugenzi wawe usabwa kumwangana cyangwa usabwa kumukunda
ko dusabwa kubasabira kugira ngo Uwiteka Imana batabare abakure mu bibi niba uvuga ko wakijijwe ndetse ko uhagaze gutyo nemera ko utari umukristo ntabwo uri umukristo uhagaze utyo ujya guhirika mugenzi wawe ntabwo ari byo ntabwo uri umukristo ikindi hari igihe tugenda mu reka mbyite mu masinagogi cyangwa mu butayu cyangwa mu byumba bitandukanye cyangwa mu nsengero cyangwa ni iwanjye mu rugo ariko isengesho ryanjye nkumva ko nakoze amasengesho kumva ko byaciyemo bihagaze neza ko ndi bintu nyine bimeze neza ariko atari byo ni gute nshobora gusenga ndi gusaba ibyo kurya cyangwa amafaranga ndi gusaba ibyo kurya ariko ntazi gutanga Iyo nabibonye hari umuturanye ushonje sinjya mumenye mwiteho ni gute niyiruza ubusa nafunze stock ibyo nari kurya simenye icyo bikwiriye gukoreshwa usome mu gitabo cy'umwanuzi Yesaya 58 icyo gice cyose ugisoma urasanga ko icyo bibiliya yavuze kuko kwiriza ubusa nyako ukwiriye urasanga ijambo rikubwira ko niba wirije ubusa ryafunguru wari gufata uwo munsi ugomba kurigenera wa wundi utaribona ahangaha benshi baratsindwa kuko ntibanabize ntabwo bajye babimenya ariko niba wiyirije ubusa gusenga twiyirije ubusa nibyo kuko biritagura imisozi ya misozi nari nigeze mbabwira ijya irumbarara imbere yacu ari byo bibazo tujyana imbere y'Uwiteka Imana ariko abenshi ntabwo icyo kintu bakimenye usenga gute uvuga yuko ukeneye inzu yo kubamo kandi nyamara Uwiteka Imana ari kukurega yuko no mu icumbi urimo wowe utazi gucumbikira abashyitsi cyangwa urashaka ya kabiri ya mbere ufite ntabwo uzi gucumbikira abashyitsi hanyuma ukavuga ngo uri imbere y'Uwiteka Imana wirije ubusa iminsi 3 iminsi 4 iminsi 5 ukeneye inzu yo kubamo mu mujyi cyangwa se n'ahandi oya Uwiteka Imana arashaka yuko tumenya gusenga tukamenya gusaba erega gusenga kose gusaba biherekezwa n'iki n'imirimo dukora imirimo dukora niyo idutabara kurenza iki kurenza yuko twasenga dutakamba nta mirimo ngiki cyo nababwiye ubushize kitwa kwizera kwizera Yakobo yanditse uze gusoma igice cyangwa urwandiko rwa Yakobo rwose niyo warurangiza cyane cyane ibice cya mbere n'icya kabiri uraza kubonamo icyo bita kwizera nyako kuko kwizera nako kwa ngice bitatu kwizera kuba mu bice bitatu ari kwizera gupfuye ari kwizera kwa abadayimoni ari no kwizera kuzima kwizera gupfuye niko kwa kwizera kutagira imirimo kwizera kwa abadayimoni birira bivuga ngo nabo barabyizera bakizera abadayimoni ngo bizera ku Imana iriho bakizera ko ishobora byose ngo biyo nyewe bigatuma ngo barambarara bakikubita hasi uze kwisoma mu rwandiko rwa Yakobo nago niruse kuhasoma njyewe hakabona kwizera kuzima ariko kwizera guherekezwe n'imirimo nguko rero icyo twita gusenga kuzima nuko ukuriye kwirinda ikintu kitwa cyo kwikunda motif egoiste iyo motif yo kujya imbere y'Uwiteka Imana kandi narababwiye nanone ni muri ka gace ka kabiri ka gatatu nako muri bya bice by'isengesho niba uri gusenga wagombye kuzana na bene so ukabashyira mu isengesho ryawe ni ukuvuga ngo byubake nk'uwakuba ku kupapuro akavuga ngo mpere kuri iki ndakurikiza iki ndakurikiza iki noneho binge no kujya mu mutwe wawe mu gihe cyose uri gusenga ujye usabira bene so tukwiriye gusabira bene data imbere y'Uwiteka Imana atari abarwayi gusa nubwo nabari ngombwa nabandi bose bafite ibindi bibazo dukwiriye kubasabira ngiki cyo bita kwirinda kwikubaho kwirinda kumva yuko isengesho ryose ari wowe rireba cyangwa se ko ari wowe ukwiriye kuzana ibyifuzo byawe imbere y'Uwiteka Imana gusa cyangwa se kumva yuko ari wowe gusa cyangwa se kumva yuko ari wowe uremere cyangwa se kumva ko ari wowe ufite ubutoni nuko ngo wirengagije yuko Imana ari iki Imana ari urukundo Imana ni urukundo noneho uretse icyo cyo kwirinda kwikunda ubundi mwifato wa kane ni umwifato utwigisha ko dukwiriye gusenga tugahuza ibyifuzo byacu n'ubushake bw'Imana ari byo umuntu asenga ariko bidahuye n'uko ubushake bw'Imana buri bya bindi nyine ndi kuvuga ni gute ushobora kuzamuka wikoreye amabuye ngo ugiye guhirika abagenzi bawe ni ikintu kibabaje cyane Uwiteka Imana arababara ntabwo ari bw'ubushake bw'Imana kuko s'il vous plaît tujye tubyumvikanaho
Imana ni urukundo. Imana ni umucyo, ntabwo ari umwijima. Kristo ni umucyo, akorana n'abakora mu mucyo. Wowe uza ubundi hari n'icyo nenge nibaza nkavane mu by'ukuri ujya guhirika gutyo wowe iyo muhubira musuhuza uzamura ku musozi ngo ni ikibazo ngo kikuremere ngo uko byari biri kukuvuna ngo ni nako ngo ni nako muzamuye ku musozi ukajya kumuhirika uwo ngo ubundi mu by'ukuri uzamuha umukono ni muhura uzamubwira mwiri wese ese uzamubwira Yesu ashimwe byigeze bibaho mu rusengero cyangwa se mu kiriziya hamwe umugabo na umugabo yarafunzwe ariko abadamu umudamu w'uwo mugabo cyangwa reka mwene abagore babiri bahuriye mu kiriziya bahuye bahura batari bazi ko baraza kwicarana umwe yaragambaniye umugabo wa mugenzi we mu buryo bwo gufungwa none hari gihe padiri agera akavuga ati muhana amahoro ya Kristo akebutse ku ruhande me yari yanamubonye ayoberwa uko ahorerekira byaramucanze cyabikoze kuko yabikoze by'umuhango bitamurimo undi we ntiyanayakira kuko yarazi icyo yamuhe mu kimo kuko yaramufungishije amuhe amubeshyera kandi cyaha gikomeye byatumye mu gihe cyo kuvuga ngo muhana amahoro ya Kristo undi abikora by'umuhango ufatire kampfingo akira amahoro ya Kristo nuko basubiza kwa kundi undi wagiye kubyumva wapi ibona umutima wo kuyakira ibiravamo gusa kimwe cyo cyavuyemo nanashimye izo ni inkuru zabaye uko kandi azinze kimwe cyo cyavuyemo cyashimye nuko muri ya miryango hahandi ya miryango mu makaritsiye zango zegeranye zihora zigasenga yaje gusaba imbabazi amusaba imbabazi ati rwose ti padri yavuze ngo duhana amahoro ya Kristo timburaho nerekira ati kandi kuko naramuhemukiye icyo rero ni kimenyetso cyerekana yuko niba tudafite guhuza ibyifuzo byacu n'ubushake bw'Imana nicyo cyagenewe ngo hatari habanza kubaho cyo bita kwatura kwihana ibyifuzo byawe ntago byemerwa ntago byakirwa imbere y'amaso y'Imana guhuza ibyifuzo byawe n'ubushake bw'Imana tugaruka muri wa murongo twasomye cyangwa se cyagishe twasomye muri Matayo ubutumwa bwiza kumanijwe na Matayo 26 ku murongo wa 42 hatubwira ngo ariko ntibibuko nge shaka Yesu niho yageze aravuga ngo ariko mana ntibibuko nge shaka undi kubwa Yesu aho yarageze bikomeye yari no kubivamo kandi gucungurwa kwacu kwari kurangiye yakiza gukomeza ku ijambo rivuga ngo mana niba bishoboka iki gikombe kindenge medeja mu bushakashatsi twinjemo tugasanga ngo iya kiza kubivuga gatatu kari kuba gahagije ku mana byari kuba birangiye byacu ariko yongeye ijambo rivuga ngo kuri ariko ntibibukonje shaka ahubwo bibuko wowe ushaka bivuze ngo ubushake bw'Imana bari bwo buyobora narabwiye ngo uje usoma uko Yesaya yari yarabibonye imibabaro Yesu akwiriye kuzacamo ibice 53 ku murongo w'icumi manuka amagambo ari hagati hepfo avuga ngo ari kwiteka yashimye kumushenjagura kiragiye cy'umubabaro wa Kristo byari bigeze kuba ngombwa yuko icyamuzanye agisohoza ntabwo dukuriye gusenga ngo duhabanye n'ubushake bw'Imana no oya dukeneye kwirinda gusenga n'ubupfu n'ubupfapfa dukwiye gusenga dufite kwizera dufite kugira gute guca bugufi duvuye gusenga kwirinda ikintu cyo kwirebaho twebwe ubwacu dufite ibyo niyo twita motif egoiste dukwiye kwireka dukeneye gusenga tugahuza gusenga kwacu cyangwa ibyifuzo byacu n'ubushake bw'Imana urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya gatanu reka tuhagere turebe uko hatubwira ku murongo wa 14 n'urwandiko rwa mbere ntabwo ari ubutumwa bwiza urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cyawo cya gatanu aba ariho dusoreza ku murongo wa 14 aratubwira ngo iki aratubwira ngo kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye nuko atwumva iyo dusabye ikintu nuko ashaka subire mu no murongo haravuze ngo kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye nuko twumva iyo dusabye ikintu nkuko ashaka Imana ishimwe cyane ngiyo imyifato yo gusenga igice cya kabiri ni ukuvuga ngo gikurikira ya mwifato yo gusenga mu buryo bwa position nuko tugira kwizera
ikindi nuko dusenga duciye bugufi ikindi nuko twirinda ikintu kitwa motif egoiste cyo kwikunda ikindi cyakane dukwiriye cyangwa se dukeneye guhuza ibyifuzo byacu nuko Imana ishaka ntabwo ari nkuko twege dushaka yego icya niba nta esprit de pardon dufite niba tudafite kubabarira ubundi gimbere y'Imana witeka utakama Imana guhimba bazi ikugira imbabazi gute kandi wowe utababarira Matayo 6 ku murongo wa 14 uze gusoma uko handitse niba nta kubabara tugira utakamba Imana ngo ikubabarire uhereye kuki icyo kintu ndakibwiye abantu ishuro nyinshi oya banzugire na umwuka esprit de pardon nawe kubyo ubabarira mbere yuko ujya wagira gute ujya wajya kugira gute kubabarira nakagace niko dusorejeho kugira ngo umve ko ari ibice bine bigize umwifato wa kabiri tuzakomeza n'umwifato wundi wa gatatu ariko mu bundi buryo noneho uburyo bwo gusenga ku buryo utagombye kugira gute gushidikanya utazongera kugira gute kugira ama confusion mu buryo bw'imisengere yawe wagombye kwitonda Matayo 6:14 tubasome twihuta ntabwo tubasisengura turahita dufunikira hangaha 6:14 handitse ngo kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo na so mu ijuru azababarira namwe azababarira namwe ariko nimutababarira abantu na so nawe ntazababarira ibyaha byanyu mana ishimwe cyane dukwiriye kugira umwuka wo kubabarira bya bindi byo guhirika bagenzi bacu bya bindi byo kubazirika aho ndiwe kujya mu bishyamukira guhondagura ibitinguru kubahondagura batsinze ngo oya no mugenzi wawe ni mugenzi wawe ibyamushutse ni nk'ibyagushukaga igihe wari ukiri mu byaha uretse ko n'ubu ntago wabivuyemo kuko utari wamenye gute utari wamenye uburyo bwo kwegera Imana ntago uramenye uburyo bw'imisengere Imana idufashe itugirire neza cyane dukomerere mu ijambo ry'Imana dukomerere mu ijambo ryayo n'ukuri kubatura niko ikiganiro cyitwa kandi nkwifurije yuko ijambo ry'Imana ariyo rya Kristo rigwira muri wowe kandi atari buno gusabwa none iteka ryose rikazayokuyobora kugira ngo uzabashe gukura ubashe gukura kugera ku gihagaro cya Kristo Imana idufashe kandi tugirire neza cyawe murakoze amen Mana yacu mana nziza mana yokubahwa Imana ikiranuka Imana y'urukundo Data wa twese wo mu ijuru tugushimire kunesha kwawe tugushimire imbaraga zawe tugushimire kuboko kwawe tugushimire yuko witekanya kubara udutabara turagushimiye yuko ijambo ryawe nyakuba ari rizima kandi ko ari ryo ryari mu isi n'ijuru kandi ko ari ryo ryashyizeho umwana w'umuntu rikamuha ubutware tugushimiye yuko umwanya uduhaye kugira ngo tubemo kandi tukubere ibikoresho wishimira nange mpagarara ngandi igikoresho cyawe wishimira tubashe nyakubahwa witeka kubiba byinshi mu mitima ya benshi ijambo ryawe ari wo mucyo ukwiriye yuko uba mu mitima yacu twese kandi twinginga cyane kugira ngo ejo hazaja tubashe gukomera reka ribe muri twe rigwiriye rifite ubwenge bwose tukunezere yuko utanga umugisha kubateza amatwi ndetse n'abakurikira ikiganiro nk'iki kandi witeka nyiringabo konakiza benshi zaba indwara ndetse n'ibindi bibazo bitandukanye n'ukubangukira kubana natwe kandi nyiringabo witeka mwami Imana uduherekesha amaboko yakomeye ni mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje amena ndabasuhuje shuti bakunzi b'ikiganiro kuri kubatura tuba tudaherukana ariko tuba tugarutse kugira ngo twongere twige ni ijambo ry'Imana ni ijambo rindu tubukuru nawe rikuruta ni ijambo ryagukuye kure kukijijwe kubamenya Imana ni ijambo rigambirira kugira ngo ribashe kudukiza kandi niryo ryadukuye mu miryango itari kuzi wa mana we niyo mpamvu tubivuga n'ukuri tujya tubasha kuvuga ibikomeye iyo turi kumwe n'ukuboko kw'Imana kuko twari kure y'amasezerano hanyuma uwiteka aradukiza adukurayo kubw'iyo mpamvu rero turagarutse kugira ngo twigane ijambo ryitwa gusenga mu gice cyaho nakwita nk'ice cya kabiri kuko noneho ntago turi mu mwifato wo gusenga ahubwo tugeze mu gice kivuga ngo ibihe byo gusenga tujya tubiririmba tukaririmba ngo ibihe nsenga uwiteka ndetse tukanafashwa cyane ndetse ariko hari n'uwabasha kugira inyinyimira no kwibaza byinshi ati none se ibihe byo gusenga ni ibihe ibihe bitari byo gusenga ni ibihe nange nakubwira nti ibihe byo gusenga ni ibihe byose ahubwo iyo turahanga tubwira ngo ibihe byo gusenga ni ibihe bibiri yagiye duha ni ibihe ibyanditswe byera bigenda biduha